Wabyutse se? Nabyutse nenda mu tuntu two munsi. Umeze ute? Ameze neza. Sister, noneho ubu turarya iki koko? Musaza wawe nta mafaranga ari hano muri uru rugo. Ubuzima ko mbona bushaririye. Ariko se musaza wawe, nibutse agatekerezo. Akahe? Se ni gute twakina kandi mfite imari idahomba? Imari idahomba ushatse kumbwira iki? Nzi n'abasore bari hano hanze kuko bangana. Umusaza wanjye nawe ntukigira umwana. Ntabwo ndi kubyumva. Ushatse kumbwira iki se ubwo ngo? Reka nyine njye gushaka amafaranga njye hano ku muhanda gatoya. Ese urumva ibyo nta kibazo kirimo koko? Musaza wanjye mpora nizeye ko bizagenda neza, ariko nta yindi nzira byanyuramo uretse imyuga nawe ngiye gukora. Urabizi nawe nshaka ko hari ikintu cyakubaho, sibyo? Ntamenya niba mu bintu byaguteza ibibazo. Ese musaza hari icyo gitekerezo waba ufite? Shaka kubeshye pe, nta gitekerezo mfite. Noneho akazi karabuze burundu. Reka njye guhindura imyenda njye ku muhanda. Nta kibazo. Making sure ko nta kibazo kikubaho, sibyo? Humura humura nta kibazo. Sinakorera tarira. Hagarara aho ngaho. Wanteye inda urigendera, wumvaga yuko nzayifasha. Yagize gute? Amahirwe ndakubona. Yereka nkubona. Uranzi cyangwa? Ndakuzi. Jese nitwa. Wowe witwa Trump. Jye nawe twarakundanye. Twarakundanye. Witwa Nduru wahe? Jye nitwa Mahoro. Ubwo aka kanya uranyibagije. Ariko abasore b'iyi minsi mwabayemo. Se niba ari n'uwakunze mugiye kubana. Wareka kwijigisha no kwirengagiza, ahubwo reka nze mpamagariza abantu. Wo gukora iki? Wo gukora ibyanyu mwebwe. Atana. Mwiriwe. Dore umuhungu twarakundanye none inda yanjye yanze kuyemera. Arimo aravuga ngo ntabwo yigeze antera inda. Yayihakanye ntabwo ari kuyemera. Suri nkawe koko. Afande ariko kurengana nta hantu nzira. Terinda ukayihakana. Ese dore ntutsanga afande. Ubanza unyumva dore nayo ndimo nigendera. Abasore b'iyi minsi ntabwo bakemereye. Dore murakundana mwamara gukundana bamara kugutera inda bakaba baragiye. Tuza ndaje nta hantu munsi rwose. Duriye hano mu nzira arantangiye. Tuza tuza. Afande wabanje ukamakinga sure niba atari mu musatsi. Terinda ukayihakana. Afande ntabwo ari byo. Ahubwo urashaka agufasha. Ntabwo ari byo rwose. Ikintu nshaka ni uko yatangira kwita ku nda ye, kuko yayitereranye kuva kera. Ngaho nyuma igize amezi 6. Ese afande basi naramushatse naramubuze. Afande basi ubure n'amafaranga umuha. Ndetse wakunze ukanyumva basi. Reba amafaranga. Ese ndamuha ndamuzi. Ntabwo umuzi afande. Mbese arimo arakubeshya? Atambeshyera saranze afande. Ese afande kavuga ngo ndamubeshyera, ibizina rye naribwiwe ni iki? Yitwa nde? Yitwa Trump. Uretse kubaza izina ryonyine ariko nta kindi kintu nzi. Akumurazira. Ntabwo nziranye nawe. Ujya amafaranga umuha rero. Afande ariko kugwata. Amafaranga yonyine se. Ugomba kwita ku mwana wawe. Ngaho uretse katemera ngo uretse arashaka kubana amafaranga. Nyine kumuha amafaranga uzajya. Reka ni nabyara agomba gufasha umwana wawe. Uzajya agira amafaranga ngo nyine ngaho nzira. Buri kwezi. Gira vuba se. Ariko afande ku maherere ariko ntabwo ari ibintu nari mbyiteze rwose. Mbese urabizi ko nyafite niba nta mafaranga utabigenza kubona amafaranga. Afande nayo rwose ntayo pe. Nta mafaranga mfite. None se unyamuhe nawe rwose afande. Umusore agenda nta mafaranga afite. Nayo ntayo mfite afande rwose nawe. Ntayo mfite pe. Rwose afande rwose niba akeneye ko mufasha ambwire mufasha ariko nta hantu muzi rwose. Rwose oya afande. Nubwo yihakana inda koko. Oya. Byibura ngaho nambwire nimero ye rwose mushyirireho dukeya two kumufasha ariko nta n'ahantu muzi rwose. Nayikubwira nyine uyamuhe. Nambwire ni kangahe? 079. Yego. 19. Yego. 18. Yego. 062. Yego ariko rwose afande ndarenganye. Okay, sawa ngaho komeza. Sawa murakoze afande rwose. Sirabwira yuko amafaranga utubuye ntabibonye. Afande, nuko dufite ubukene. Uyu munsi azajya tugira kubwirirwa avuga ngo reka nze ku muhanda twishakishirize, ariko nta kibazo. Mbese njye nawe ntabwo twazahora tukaganira. Uzaba hari ryari? Nimugoroba se ubu hari ikibazo? Uri wenyine? Umusaza wanjye tuzaniramo amafaranga agenda nyine dufite amafaranga. Oh, Fande. Meze gute? Sawa. Meze neza. Meze neza wowe se meze gute? Ziri kwa Mungu nawe? Hari. Karibu. Kugira ngo bari gufata ari imbunda koko. Ako se usetse iki? Iyo mbunda ufite nta masasu arimo. Koko se? Afande. Iki se? Babarira. Babarira. Ndakubabariye. Ariko ubutaha ntuzongere. Mu nzu vuba.